Joyeuse wa Juno ngo none ngaratwita inda nyamwege. Witwa Joyeuse wari wararahiriye ku babyeyi be ko none gizigera kumusuwageje ngo uretse Juno kizigenda wenyine. Ngo yabona kirisize umusitari wagerageje kuririmba bana yakubise amavirasi ku rukundo Joyeuse wa Juno. Joyeuse wa Juno yabwiye kirisize ngo imbere n'ubwo bubana bwawe. Yangiza atanirwa n'umuhungu umwe rukumbi bita Juno kizigenza. Ngo gusa ubutumugano witwa Joyeuse ngo aratwite ngo kandi ndasi ya Juno kizigenza yirirwaga aririmba. Ngo ngegeze guterera. Umudiyasipora yamanutse niyo gatera afite umujinya wo kumva ibintu Joyeuse wa Juno yimye amanega yose ngo akabigenera kizigenza. Ngo ikintu cya mbere yakoze gikandagira ngo ku kibuga cy'indege i Kanombe ngo kwari gukodesha jet iri kure y'umujyi ngo ku buryo n'uwo wakwiciramo umuntu ngo atabimenya. Ngo umudiyasipora yafashe telefone ye agatoroshi ashyiramo nimero z'umuntu bita Joyeuse wa Juno arangije aramuhamagara ngo Joyeuse we. Joyeuse aravuga ngo ye. Ngo ngwino mwera amadolari ngo hano Trump aba yayamennye cyane. Witwa Joyeuse aza kibona amaguru ngo no muri gatoya ngo ba. Yarangije no kwigurira imiti y'akanyabugabo. Ngo Joyeuse akigera mu mvumo y'uwo musore ngo uwo musore yaramubwiye ngo Joyeuse we ngo reka nkuvangire kamutware hamwe na kabiwani ngo unywe ngo dutangire dusabane. Ngo witwa Joyeuse arangije abwira umudiyasipora ati ntabwo nshaka kunywa kuri izo biwani n'izo mutware bivangiye ngo kuko bishobora gutuma nkora ibintu natekereje. Ngo ahubwo nshaka gufata ngo mbe ninkwereye. Ngo ubwo ko n'akenge mukecuru yamwigishirije mu cyaro ngo abasore b'i Kigali batazamufatirana bakamusayika. Ngo nyamusore yarabyumvise bamushakira agafanta ngo uwitwa Joyeuse akikanywa ngo nibwo yaherutse abona gusa. Ngo yagiye kwikura ngo abone ingutu yazageze mu birere. Ngo yewe na mwana wume Joyeuse yari yishingikirije ngo yagiye kukanguka ngo abone imanitse ahantu ngo irimo ikende kinini ngo ubone ko ngo ari ikintu gishobora kuba cyaciyemo kikayisatura kigahinguranya. Ngo gusa ikintu Joyeuse yabashije kubona ni uko ubusugi yari yarabikiye Juno kizigenza ngo bwahitanwe n'umusore w'umunyamerika ngo wari wiziye mu mabondo ya Rwanda yakarandinga ahantu mu gasantere ngo ategereje ngo uwo mwana ngo azamutamire. Sinzi niba uri kumva icyo kintu. Ngo nyuma y'icyo gikorwa cy'abagabo ngo umudiyasipora yahaye umuntu bita Joyeuse wa Juno agatike. Ngo umukobwa ageze mu rugo nyuma y'amezi 3 ngo ahamagara rotipe diyasipora aramubwira ati cya gikorwa twakoze cyavuyemo inda. Umudiyasipora akibyumvaga ikintu yahise abwira Joyeuse wa Juno ngo ni iki gikurikira. Ngo yahise amubwira ngo kupano twaba twifitiye akazi kenshi. Ngo kandi niko ari kazi bazapfuye ngo tuba twarohereje amafaranga menshi muri Afurika. Ngo bishatse kuvuga yuko n'inseke nakoherereza ngo uzabaga wifashe. Wamubwiye yuko wasamye. Yabyakiriye ate? Yagusuje gute? Ni ikihe kintu cyahise kimuza mu mutwe? Yagusuje ngo iki? Yarambwiye ngo nimbe muresa ari mu kazi. Wanahaguruka nta kibazo. Uzikirimo Joye. Oya. Uretse gato. Kamerama. Uzikirimo. Cyabaye ku neza ntago ari ku nabi. Urumva niyo matsika abantu bafite bashaka kubanza gushira mbere na mbere. Rero yarayemera. Ibyo wayineye byo kuyemera. Rwose tubyihorere pe. Icy'ingenzi ibiri hanze ni ibyanyabyo. Rwose nuko nguko bimeze mutanatuma ndira. Babyeyi banjye nimubana n'iki kiganiro ntago nifuza kugaruka aho ngaho mu cyaro. Mu yandi makuru umuririmbyi Karabutaka Gogo uno waririmbye ngo Bruce of Jesus ngo nawe ubuzima bwe bwaba buri mu kangaratete ngo kuko abasore b'i Kigali nawe buzuye muri DM bashaka kuba bamutapfuna. Yakora abasore b'i Kigali nta muntu n'umwe bubaha kabisa. Ngo ibi yabitangaje ubwo yari ari mu gitaramo ngo aribyo ukuntu abasore bamujengereje ngo mbere y'uko aririmba arabanza araterura aragira ati ntugendere ku isura yanjye ureba aha ngaha kuko buriya
ntiwabyumvishe neza. Joyce wa Juno aratwite. Gogo nawe abasore bamumereye nabi. Ibintu bizarangira gute? Reka ntangire mwiyumve. Tugendere ku isura ndebana nshobora kukugusha. Gasaga murabipfuye n'umuryango wayo wamwongeye kunamba kumana ye. Uzareba umupapa w'isi yatangiye kukutu yaramutse asanze hari ibanga muri wowe wapi. Niko ibyo byambura agaciro ugasanga murabipfuye n'umuryango wayo wamwongeye kunamba kumana ye. Uwiteka Imana yaramutse kwiyemera yoga ikiba gisigaye zarabagupitaga. Uwiteka Imana yaramutse kwiyemera yoga ikiba Soti we Bwana nyakubahwa Soti niwe muntu bari gukeka yuko mushobora kuba warateye inda umukobwa bita Joyce. Urabivuga iki? Comment yose ari kuvuga ko umuntu witwa Juno ari uri kubiri inyuma. Juno Juno ari kubiri inyuma comment nizo nabonye ko akazimuka. none se kankubaza Juno se niwe wamutamiye. Oya ngejo rero turaganira hamwe ngo umugezi turamuteye inda. Nangize ngo kizigenza yabuze ibyari. Ngo nayindikaza abashengenza bite kandi akakanya. ariko Juno agashinjwa kuba yaramugaragaje. Se Juno niwe wamugaragaje cyane. Yamweretse abantu kandi abasitari barabakunda nubwo wabusa. Umuntu y'ingo. none se oya so mbabara umbwire ngo byagenze bite se yakubwiye ko byagenze bite? Rumva umwana w'umukobwa turaganira ambwira. ngo umugezi bavuganaga agiye kuza mu Rwanda. Umuganga agiye kuza hanyuma bahurira ngo ku muturanyi yego ngo noneho ngo ikintu yibuka nuko bamuhaye fanta. yego ngo yongeye kubyuka ngo asanga Fanta yayishyuye. ngo bwakeye we bamuhaye gafanta. bamuhaye fanta nicyo kintu yibuka cyonyine. yo kwe kidasindisha se none byagenze bite none? ubwo urumva icyarimo nawe uracyumva nyine. Ariko abantu none se ibyo bintu ntabwo wabiregera? nanjye namubwiye ndetse mwigeze mutekereza kuri ahambwa ngo se kari njye wijyanye. yego naba ndiga ibi. none se yarijyanye yaranigaburiye yaraninywesheje ko wumva bamwesheje ibintu bituma sinzira? ariko rero abantu bakavuga ngo buriya ngo abadiaspora ngo akanya bamara ari ahantu ngo bari guhiga amafaranga ngo akanya ko gutamira abana ngo ntibajya bakabona. Niyo mpamvu ngo bagere i Kigali ngo niyipfishije yose bakarambika. yanyumvise kandi wasanga ataramuhaye n'udufaranga nibura. ariko yambwiye ngo hari usanga ngo akamwohereza udufaranga. none se yamubwiye ntarize yuko inda nayemera cyarayihakana kuko aramuhamagara ngo babivugeho akamubwira ngo ari bisi. ngari bisi ariko akagira uduceri duke na duke muhereza. ngo rimwe na rimwe ajya agira gutya akabona akanza akanyenyeri. none se uwo mudiyasipora aba mu Rwanda cyangwa yakomeje n'ubundi? ngo yahise yongera asubirayo. ubwo iki kibazo ntabwo nakiregera ribu ubwo ni interpol. urumva umudiyasipora yagize amahirwe yo gutamira umusitari. cyakora ko umusitari ni byiza ko menya biturisha hasi. kuva se ngo ntabwo indege ngo ntabwo ari gutamirwa n'umucinyarukweto umusore umanutse za Kanombe. none se umudiyasipora ngaba mu kihe gihugu? igihugu yanze kukimbwira ngo kiracyari ibanga. kiracyari ibanga? reka banze igere mu mezi 9 nibwo azamenya igihugu cyari. reka igere mu mezi 9 umwana akanyenyeri ataragatanga nimero yarayiriye urwara. nabwiye ndetse niresha ibyo byibuze ufite ugiye guheraho nk'umuntu witegura kwibaro. yego kugeza aka kanya nta kintu na kimwe ndamenya sinzi ngo n'umwana avaye. n'ahantu umwana aturuka. nimureba nimutwarira ryohe